Mubyeyi wacu Kagame Paul, ndata icyogere muri bose, indatwa yuje ibigwi mu Rwanda no mu mahanga yarikwije, rudasobanya imvugo niyo ngiro, Kagame intore izirusha intambwe. Uwo mubyeyi ni rudasumbwa, ni se w'u Rwanda ubona dutuye. Abanyarwanda twese twese tuzi impamvu yo kumurata, kuko byose niwe tubikesha. Ubuzima u Rwanda rufite none, twese rwema turagukeza. Wateye intero y'iterambere, Abanyarwanda tubyumva kabiri, uri inkingi, reka nkurate. Sinakuratira iterambere ngo asige ubuzima buzira indwara. Nge ngomye yambe ngo nkuvuge ibigwi, igira inka wazanye iradutunze, bwacyo ni nk'umugani mu Rwanda. Ngeze mu nganzo numva inganje, amaso yanjye arafunguka. Mfashe uyu mwanya mbonye rwose ngo mvuge umwungeri uzira icyasha, akaba mugenzi we yaduhanze. Abanyeshuri turajijutse kuko watwegereje amashuri. Uburezi ni umucyo kuri bose. Abanyarwanda dufite intego, ntituzagutetereza mubyeyi. Dore abakecuru n'abasaza barakwirahira amanywa na nijoro, kuko ubakamireye buri kwezi. Dore ngo ingoboka ubaha mubyeyi nibakura mu bwigunge. Urubyiruko rwiza rw'ubu neje ihangamirimo barigeze kure, amarushanwa ku isi barayatsinda, ibikombe byiza bakabicyura. Ibyo byose ngewe ndabikurata. Mwungeri mwiza w'Abanyarwanda, umutekano wo waduhaye no comment, isi irabizi. Umunyarwanda aho ari hose, don't touch, ndabigutuye. Mubyeyi Kagame, reka ngushime ibyiza byose waraduhaye, ari amashuri waraduhaye, n'ubu buzima ndabugukesha. Mubyeyi, u Rwanda dufite none ni rwiza cyane, ndarugutuye ugumye urutware. Mwebwe natwe nk'Abanyarwanda tuzakomeza turugire rwiza. Papa w'u Rwanda, murandirimba nshengeye ngira ngo mbashime, nguko uko ndi uwo nguwo akuze umutima agasesekaye ku munwa. Murakoze. Nitwa Irakoze Benita, Akarere ka Ngoma, Umurenge wa Rukira. Nkunda Perezida Paul Kagame n'umuryango we.